Ngwino mukandiza wacu mwiza, natwe turakwakiriye. Nakanze kagwa amatora niwe watugaruriye u Rwanda. Naganze Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Naganze Kagame Paul ni u Rwanda. Naganze Kagame Paul, ubu twiyemeje kumutora. Twebwe turi mu migendo ganga, umubyeyi wenda kuramukwa. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Ngwino mushyitsi muhire, tambuka Kagame Paul. Ntore zirusha intambwe ukanazirusha gushingura, twaragukumbuye biratinda. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. SMS nyinshi ndazandika, nagutumyeho n'abayobozi, dore none urahasesekaye. Naganze Kagame Paul ni intwari iyobora u Rwanda. Sinatinya kubikubwira, twebwe turi mu migendo ubu nk'umubyeyi wenda kuramukwa. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Twizeye kuzabyara, n'inda zacu zirapimishije, dogiteri yarazisuzumye asanga ziri mu gitereko, twizeye kuzabyara. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Ubu kuremye tuzabyara, twirire no ku bihembo, mu gitondo tubyina insinzi, bizasoza dusabana. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Ntawabura kugutora, kandi sinibagirwe kugushima. Uheruka muri Nyaruguru wasigiye akazina keza, aho nyuze barandamutsa ngo umukecuru wa perezida. Naganze Kagame Paul ni intwari iyoboye u Rwanda. Hari umwana, hari umusaza, hari umukecuru n'umukobwa, abayobozi n'abayoborwa n'abashinzwe umutekano bati mukecuru wa perezida. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Nkabasubiza nshize amanga nti ni intore zirusha intambwe wanyihereye imararungu. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Nubwo turi mu migendo mu mirenge uko ari 14, maze iminsi ntatambagira, intero niyo gikirizo, tuzatora Kagame Paul mwiza watugaruriye u Rwanda. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Ewe tugejeje kuri byinshi, ufite n'ibindi watwemereye, uri umugabo uzabiduha, twakwise ntavuga impuhwe, impundu zisakaye urwa Gasabo. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Ababyeyi ntibaguha impundu, ndetse abagabo bakwifugire n'abakobwa bagutaramiye. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Nitumara kugutora twiririye ku bihembo, twabyina insinzi tunezerewe, uzagaruke muri Nyaruguru nkubwire iryo nakubikiye. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Hari ijambo nakuzigamiye rirashyinguye mu mutame, nta mungu iritondagira, nta mbeba yarirungurutse. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Umva, ntore zirusha intambwe ukanazirusha gushingura, iyo urebye muri Nyaruguru burya amahoro aradusanga. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Iyo utekereje Nyaruguru umutekano ugasesura, wanyarukira muri Nyaruguru ubukungu bukiyongera. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Nta muntu utakudutoza, nta muntu uzakudutoza, tugutore tutagutozwa, rutegamirwa n'ibigwari, imihigo ibyaye imihindaganyo. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Waduhaye indangagaciro ni zirindwi, sinazirangiza, nta mwanya mfite muremure. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Ariko iya mbere y'ubanze watubwiye ko umunyarwanda, ubu ndakurebamo umunyarwanda ukandebamo umunyarwanda. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Yumva ijambo rigira kabiri, wadutoje gukunda umurimo, twakuye amaboko mu mifuka dukoresha amaboko yacu, ntiduhinduke ingarisi. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Irya jambo rigira gatatu, watubwiye kureba kure, banyarwanda twarebye kure, twaranditse biratinda, tujye inama turayibuza, itegeko nshinga riravugururwa. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Ubu tugiye kugutora, nta muntu uzakudutoza, nta n'umwe uzasigara inyuma, nta kwifata, nta mfabusa. Naganze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Yatugejeje kuri byinshi, hari umuhanda watwemereye wa wundi wize mu mukara ari nta vumbi ritumuka, ubu nawe upangiye n'umushinga. Maze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Umuhanda ugiye gutangirwa, umuhereza amafaranga ya nkunga nziza y'ingoboka wateganirije abashaje, ayanjye urayafite mu biganza. Maze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Nzagura akamodoka kajya kafasha mu rugendo, andi nyashyire kuri banki nge nihembere umushoferi. Maze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Nzanamuhembera ku gihe, nge nkubitaho n'agashimwe, ubundi ajya akunda kundembereza. Maze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Tuzabanza tuzane i Kigali kwa Ntori zirusha intambwe, musange tuganire, nzakirwa mu cyubahiro, nzararuhugira gatatu. Maze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Nzagaruka mbanze nduhuke nirebere imararungu, maze nongere mwinginge tunyarukire ku Gisenyi, dore ibyiza bitatse u Rwanda, ndore za ngagi z'ibirunga, nzanisomerayo byeriho ngo nta n'ubwo ihenda igura make, ngo hari uruganda kurarirwa. Maze Kagame Paul ni intwari ibereye u Rwanda. Mba ntore zirusha intambwe ukanazirusha gushingura, twishimye twanezerewe, reba ibyishimo ubu byansabye. Maze